Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Ubuhamya rero umuvandimwe amaze kuduha ubuhamya bukomeye cyane bwibanda cyane cyane ku butabazi bw'umubyeyi Bikira Mariya. Uyu muvandimwe yabivuze ati ntabwo ndi umukristo gatolika, ariko abakristo gatolika mumenye ubukungu mutwaye. Haleluya. Ubwo rero uyu muvandimwe yabwiye abakristo gatolika, ariko yanabwiriyemo n'abandi bo mu yandi matorero, niba Bikira Mariya yaramutabaye kandi atari umukristo gatolika, birashaka kumvisha na abandi batamwemera ko hari icyo nyamara Bikira Mariya afite ashobora kuba. Ndizera yuko umuntu uwo ari we wese wagira ubuntu bwo kuba ari muri izi nyigisho, hari ikintu gikomeye yabonye, hari ubu mbese hari impuguro yahawe kandi atari gukura handi hantu. Bityo rero mu gihe turi mu rugendo rugana mu ijuru, tujye twirinda kuba abaheza nguni. Abaheza nguni ni ukuvuga wa muntu uhagaze mu nguni imwe udashobora no kumva iby'abandi. Byarashobokaga cyane ko mvuga nizi nyigisho ntizikagere ku bantu batari abakristo gatolika. Byarashobokaga cyane, byarashobokaga cyane ko mvuga ni uyu nguyu we ngiye sinzajya mwoherereza kuko nzi neza ko atari uwo mu gatolika. Byarashobokaga cyane, ariko wa Yesu haleluya wadutangije urugendo kandi akarutangiza azi neza abashaka gukiza abaribo, ntiyemeye ko abaho izo nguni, ntiyemeye ko abaho uko ku navuga ngo kurobanura, ahubwo habayeho ko buri wese yinjiye muri uru rugendo kandi twese tukaba turimo kugendana. Rero ndashima Yesu ukomeje kugenda akora ku mitima ya benshi, buri wese akumva muri izi nyigisho, buri wese akagira icyo akuramo. Haleluya. Ndashima Yesu rero kubw'ibitangaza akomeje kudukorera. Ndashima Yesu kubw'ibyiza byose akomeje kuduha kubuntu. Yaduhaye umubyeyi we kugira ngo umubyeyi we igihe twagize imbaraga nkeya cyangwa se twagize kwiheba tujye tumutabaza. Rero iki gitangaza yakoreye uyu mu muvandimwe uyu mwana, ntabwo njyewe navuga yuko ari cyo cya mbere kuri we, kuko twaraganira arambwira ati Bikira Mariya yankoreye byinshi. Aha tubwo ndavuga bimwe muri byinshi, kandi koko niko yavuze ati hari byinshi. Haleluya. Nanjye rero nkamukomeza nanone, nubwo ndawakomeye kuri Bikira Mariya ko amubwira nti uyu mubyeyi ntabwo abeshye. Mu bukwe bw'ikana bari bamutumiye bazi ko ari umutumirwa nk'abandi, ariko igitangaza cyakoretse batagombye kumwinginga. Oya, ahubwo iwe yararebye kuko ari umubyeyi ushishoza azi kureba. Buriya ntushobora kugira ubushishozi utari kumwe na Bikira Mariya. Bikira Mariya washishoje mu bukwe bw'ikana batamuhamagaye ngo bamubwire bati mbese wamenye byatubayeho, bata haleluya batanamubwiye bati mbese ubu ntacyo wadufasha. Bikira Mariya yaserutse uko yari ari, yagiye wenda reka tuvuge ko mu bukwe bw'ikana atatwerereye kubera ko ari umukene. Reka tuvuge wenda ko yatwerereye se makeya, kuko abantu bari bakoresheje ubukwe nkurikije ukuntu Bikira Mariya Bibiliya imutubwira, dukurikije ukuntu yabyaye, dukurikije ubuzima bwa Bikira Mariya, dukurikije uko Bibiliya igenda ivuga n'ukuntu Yosefu yari umubaji, ntabwo watinya kuvuga ko Bikira Mariya yari mu rwego rw'abakene, wenda badakabije ariko ari mu rwego rw'abakene baho yaratuye. Bivuga ngo rero ntabwo Bikira Mariya abo mu bukwe bw'ikana bamutumiye bamutegerejeho ya nkunga ikomeye, kwa kundi uvuga uti umukire niye mutumira aratanga intwererano. Oya, ntabwo ari uko bamutumiye, bashobora kuba baramutumiye nk'abantu bari inshuti zabo, kuko ubu ngubu Bikira Mariya umubajije amakuru yose arebana n'ubukwe bw'ikana yayakubwira rwose kuko burya arasobanura. Ariko mbere yuko adusobanurira icyatumye bamutumira mu bukwe bw'ikana, uko bari baziranye kugira ngo yemere kwitabira ubwo bukwe na Yesu bajya ajyeyo, ni ukuvuga ngo bari inshuti z'umuryango, noneho baravuga bati inshuti rwose turagutumiye. Bikira Mariya hari impamvu yitabiriye ubwo bukwe, kandi buriya mu buzima bwa Bikira Mariya si bwo bukwe bwonyine yatashye, ariko ni bwo bukwe bwonyine Bibiliya ivuga. Ni ukuvuga ngo hari impamvu iyo ubwo bukwe bwavuzwe cyane n'uyu munsi bukaba bukivugwa kandi bukitubera icyitegererezo. Nuko rero Bikira Mariya muko mutumira, ntabwo bamutumiye bavuga ngo dutumire yangagari, hari abantu twita ingagari mu Kinyarwanda cyangwa se mu Kinyarwanda cy'uyu munsi, kuko hari amagambo mashyashya agenda aza ingagari. Ingagari rero ni umuntu ufite amafaranga w'umukire
bikire rwose nago bikira mare rero bamutumye avuga ngo dutumiriri yangagari zatwerera menshi oya ahubwo bikira Maria bamutumiye nk'abari baturanye wenda bari abaturanye bekera wenda barimuka cyangwa se bari baturanye mbese muri make bamutumiye nk'abari bamuzi nuko rero bikira Maria yatashye ubukwe agezeyo ndagira ngo nkumenyeshe ko wa wundi bakiri batumiye cyangwa bakiri ari umukene ariwe bikira Maria batumiye mu rwego ruciriritse yagize intwererano ikubye kenshi iyaba abandi bose bari zangagari zose yarabakubye abajya hejuru kubera iki ingagari zaratwerereye bagura divayi mbese buzuza bya bibindi izo ngagari zari zageze zakoze iyo bwabaga bikira Maria ashobora kuba ataratwerereye muri zangagari ariko we yarazi ko hari icyo azakora kizakuba inshuro nyinshi icyo zangagari zakoze kubera iki rero bikira Maria yararebye abona nta divayi bagifite aragenda abasabira divayi divayi rero bageze ngo yari iryoshye kurusha iyo bari bafite mbere haleluya haleluya tuvuga ko muri zanwererano zangagari bari bafite wenda divayi yaguraga reka tubishyire mu mafaranga yaguraga ibihumbi cumi wenda icupa rimwe wenda rigura ibihumbi cumi bikira Maria yatwerereye icupa rimwe rigura ibihumbi mirongo itatu kubera yuko baravuze bati ubundi umuntu atereka divayi itaryoshye cyane noneho iryoshye akaza guheruka ku itaryoshye wowe rero uwo duturetse mbese iryoshye we ahubwo noneho kuva biri kurangira urimo gukabya rwose haleluya mujya rero divayi kugira ngo yumvikane ko iryoshye ku bantu bamaze kugira ko basoma ubwo ibiryoshye rwose cyane haleluya nuko rero bavandimwe tugana mu ijoro nagira ngo mbabwire nti bikira Maria ajya gusabira abantu mu bukwe bw'ikana ntago bari babimubwiye uyu muvandimwe aravuga ati buri cumi na gatatu ndagenda nkamujya imbere nkamusaba inzu nanjye rero ndi kumva ubuhamya bwawe numvise ijwi rimbwira ngo wikomeza gutitiriza wikomeza gukutiriza byarumviswe kandi uwaguhaye ya yindi yo mu cyaro ya yindi nyine yaguhaye w'ikimenyetso cy'uko inzi indi hari ni nawe waguhaye ibyo byiri ingira ufite kandi ni nawe uzabisohoza inzira ze ntabwo turazimenya kandi inzira ze zirenga igihumbi haleluya njya mbibabwira ni nubwo agira inzira zirenze igihumbi ariko iyawe uyimenya ari uko uyirimo buriya rero hari aho azakugeza hari igihe azaguhuza n'abantu bazima kuko njyewe icyo mpora mbwira uyu muvandimwe ugana mu ijuru uko tujya tuganira ni umuhanuzi mugenzi wanjye aramfasha cyane mu buryo bwo gusenga turafashanya ariko hari igihe aba ananiwe yandirira nkamubwira ntariko ntabwo ari uko ijuru ryabuze icyo ritanga ntabwo ari byo rwose ahubwo abantu bahabwa iby'ijuru ngo babihe abandi nibo babaye ibisambo ntabwo ari uko ijuru ritatanze rwose kandi inzu yawe muvandimwe iri mu maboko y'abantu irahari si ukuvuga ngo izubakwa hari inzu ngo za zahabu ziri mu ijuru haleluya zizamanuka muri wa murwa wa Yeruzalemu ntabwo arizo rero zizasuma zimanuka iyo nzu yawe ntabwo izasuma imanuka mu ijuru ahubwo inzu yawe iri ku muntu imana yahaye amafaranga arangije arayaryamana hari abantu banezezwa no kuba bafite amakonti ariho amafaranga nakubwira nti hari umuntu waburaye ukumva bitakureba nakubwira nti hari umuntu urwaye ukumva bitakureba icy'ingenzi ni uko ibyawe byuzuye kandi bikaba biri kugenda neza rero muvandimwe ugana mu ijuru iryo joro ntabwo uzaryinjiramo njyewe nakubwira numva rero twa tundi wampaye nagerageje gusaranganya mpa n'abakene n'abandi bakene ugatangira kuvuga ngo ariko ngo kuba bivuga cyane ngo buriya si ukwirata ntabwo nirata reka nkubwire ijambo ry'imana riranabinyemerera ariko haleluya haleluya ijambo ry'imana rinyemerera kwirata reba muri Matayo haleluya umutwe wa gatanu umutwe wa gatandatu umurongo wa cumi na gatandatu reka tuharebe kuko ndashaka kugira ngo hamenye neza Matayo cumi na gatandatu umutwe wa gatandatu umurongo wa cumi na gatandatu ubwo umutwe wa gatanu noneho rero ubwo twageze ku mutwe wa gatanu kuko ndagira ngo wumve buriya imitwe kuyifata mu mutwe burya bijya bingora umutwe wa gatanu umurongo wa cumi na gatandatu ndahibuka rwose haravuga ngo ehe
dufite bibiliya y'igifaransa ubwo niho ndi gusoma reka amasome mu gifaransa turabisobanura de même que votre lumière brille aux yeux des hommes alléluia pour qu'en voyant vos bonnes actions il y rende gloire à votre père qui est aux cieux alléluia alléluia ubwo rero mfite bibiliya y'igifaransa y'icyongereza n'ikinyarwanda ariko yose ngifite hafi y'ikinyarwanda ngo mbigusomere mu kinyarwanda ariko no mu kifaransa ariko tujye tugerageza no kwiga buriya ntitukaba baheza ngo ni ngo tuvuge ngo nibyo tuzi gusa wiya tujye tumenya nibindi haleluya haleluya ubwo nyagasana nashatse kuye munsi tubisoma mu gifaransa de même rero no kuvuga ngo abantu njyayo ni amagambo nashaka kuvuga bahere ku byo mukora haleluya Ba haleluya ibikorwa byiza byanyu bibera abantu urumuri haleluya maze bahere kuri ibyo bikorwa basingize so uri mwisho haleluya ubwo aha ngaha rero nawe nyagasani yavugaga ngo le sel et la lumière umunyu n'urumuri mburi umunyu w'isi muri urumuri rw'isi niba rero ndi umunyu w'isi nkaba ngomba kuryohereza isi niba ndi urumuri rw'isi nkaba ngomba kuboneshereza abari mu mwijima kuki namara gucana itara nkarishyiraho ikibo kuki nakora igikorwa cyiza sinyikubwire ngo nawe uhere kuri ibyo bikorwa usingize so uri mu ijuru haleluya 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 byarashobokaga ko ibyo dukora bihera mu ibanga ariko ntabwo nyagasani yashatse ko biba mu ibanga ahubwo yashatse ko nawe bikugeraho kugira ngo uzasingize data uri mu ijuru nuko rero nagira ngo nkubwire nti nemerewe kukumenyesha amakuru agana mu ijuru nemerewe kukubwira ibikorwa byiza bigana mu ijuru kugira ngo nawe uhere kuri bya bindi usingize data uri mu ijuru haleluya muvandimwe mwiza rero ndagira ngo ngewe nkangurira abagenzi bagana mu ijuru kumva ko mugomba kugira icyo mukora buriya njyewe njya mbwira abantu ntabwo abantu benshi baza mu nyigisho ntabwo ari abakire huya ntabwo ari abakire ntabwo waje mu nyigisho kubera ko uri umukire ahubwo waje mu nyigisho kubera ko uri umukene ku mutima haleluya uri umukene ku mutima abantu b'abakire baba ndi twita ingagari babajya bibwira ko iby'isi babinezerewe nta n'icyo bakeneye w'imana imana yakuzanye rero muvandimwe muri izi nyigisho yagiraga ngo ikwibwirire yaragukunze iravuga iti urukundo ngukunda ntabwo rwakwe rwatuma nemera kuzagwa mu muriro reka ushyire ku ruhande nkwiyigishiriza haleluya ndashima Yesu rero wadushyize ku ruhande akatwiyigishiriza n'ukuri ubu ngubu turi kwiga amina rero muvandimwe mwiza nyagasani yaza kubona ko ibyo ukora byuzuye haleluya ntabwo yari kwemera ko duhura muri ubu buryo bw'inyigisho ariko yararebaga akavuga ati ibi byawe biracyacagase yewe muntu uri muri izi nyigisho wese we nkubwire nguhanurira kandi nguhishurira icyo nyagasana nyereka kuri wowe nuko iyo ababona ko ibyawe byuzuye neza atari kuduhuza yaduhuje kubera ko ibyawe byari bicagase agira ngo ku kivomesho nanjye mfite ngira icyo nuzuza ku byawe haleluya haleluya bityo rero wumve yuko uri umugenzi ugana mu ijuru niyo mpamvu uvuga ni abantu turi muri izi nyigisho twese twitwa abagenzi bagana mu ijuru amina ni ukuvuga ngo turi mu rugendo kandi aho tujya turahazi ariko uru rugendo dufite uko tugomba kurwitwaramo amen haleluya ubwo rero urutuzemo ugende wihanganye ugende wishimye kuko hari imana iri mu ruhande rwawe nakubwiraga nti rero nemerewe kuba nakwirata n'ikuzo ry'imana haleluya kubera yuko ndi umunyu w'isi kandi nkaba ndi urumuri rw'isi niba rero hari abagomba gusingiza imana bitewe n'ibyo turi gukora bajye haleluya bajye banatega amatwi babimenye haleluya bamenye ibyo dukora baheraho ngaho basingize data uri mu ijuru hari abantu bazasingiza data kubera ibyo dukora ni ukuvuga ngo ibikorwa byacu ntabwo bigomba kujya hehe hahandi hihishe ntabwo tugomba gucana iryo tara ngo niturangize ngo dushyireho ikibo ahubwo iryo tara niturishyira ahagaragara haleluya riboneshereza abari mu mwijima haleluya kugira ngo bahere ku byo dukora maze basingize data uri mu ijuru imana iguha umugisha rero kuba ubyumva gutyo muvandimwe ni ukuvuga ngo uyikora igikorwa cyiza ukakibwira abavandimwe ntabwo uba ukora nabi iyo ugamije kugira ngo na ba bavandimwe bumve ko hari icyo bakwiriye gukora haleluya aho rero reka nongere nanjye mbashishikarize bavandimwe mbabwira ni
ibikorwa twatangiye muri Trove Open Joy kuko nubwo byitwa ngo narabitangiye ko nge nta bushobozi bundi mfite ubushobozi ni mwebwe ubwo rero ubushobozi bushobozi mwe bamwebwe ndagerageza mbabwire ko icyangombwa twakibonye none wanaranabibabwiye ndababwira ni mumfashe gushima Yesu ko icyo cyangombwa cyo gukora ku mugaragaro nka Trove Open Joy nka NGO cyabonetse nuko uvuga rero ngo butugiye noneho kujya navuga ngo mu bikorwa nyirizina ubundi nakoraga mu buryo navuga ngo bwo kwiyemeza havuga ntago nabona abantu bababaye ngo ndeberere numva nk'umukristo hari inshingano mfite ariko noneho n'igihugu cyangwa leta aho nkoreraho nuye baravuze bati ibi bikorwa natwe turabishyigikiye njya hagaragara ukore ubwo rero twagiye hagaragara kuba twagiye hagaragara rero biravuga ngo tugiye kugera kuri benshi bababaye kurusha abo twageragaho ariko naba abandi twari dufite ntago turi bubasezerere ahubwo turagumana baba abandi twari dufite twongereho nabandi urumva rero birasaba ko dukora cyane niba ariko ngiye kubyita abagenzi baganda mu ijuru rero ni mwebwe mbwira nta gahato nshyira ku muntu ngo mubwire ngo noneho ngo wengo oyana uko ushaka uko ushoboye ujye wumva ko hari abantu bababaye kandi bateze ko ugira icyo utanga kugira ngo barye birumvikana sinzagera ku bakene bose ntabwo nagera ku bakene bose ariko abo dushoboye kugeraho basi nitubaremere icyizere nitubahe kwishima ubwo rero reka ngaruke ku buhamya bwa wa mwana watangaga ubuhamya nubwo mwita umwana ariko ni umumama afite abana batatu ariko kandi njya mubwira nti komera kandi humura nukuri ijuru rirumva buriya rero mbabwiza ukuri ntabwo ijuru ryumva kubera ko wari bw'inshuro nyinshi oya burya niyo uvuze rimwe rirumva hanyuma rero ugategereza icyo ijuru ryavuganye nawe kandi rizabikora kuko wadusezeranyije ni rutabeshya uyu muvandimwe rero imana imuha umugisha kandi imukomereze ibyiringiro afite kugira ngo icyo asaba azagihabwe natwe rero bagenze tugana mu ijuru dukomeze twihangane dutegereje ibisubizo by'ibibazo byacu gusa tujye duhora dushima muri byose hari igihe nyagasani abataradusubiza kubera ko hari ikindi abagikeneye abakitwigisha hari icyo kiba biri ngombwa ko ubanza kwiga kugira ngo ugifate ubwo rero iyo akikwigisha akikwicaje ku ntebe y'ishuri urihangana ukiga iyo abona ko warangije kwiga ari gusohoramo iyo ataragusohora rero ni ukuvuga ngo aba agifite ibyo kukwigisha bagenze tugana mu ijuru rero nimureke twicare mu ishuri ryo kwa nyagasani tureke atwiyigishirize uyu muvandimwe rero arabizi mu gihe narindushye yambaye hafi mu buryo bw'amasengesho kuko igihe nashoboraga kuba wenda namukenera mu buryo bw'uko yangeraho ku buryo bw'umubiri yari atwite kandi ananiwe ntabwo njya mushyira mu mubare w'abantu batigeze bantekerezaho ko yarantekerejeho akemera kujya mu butayu atwite ananiwe ariko akavuga ati mama ndagusengera kuko Imana yo mu ijuru igomba kugutabara ubwo rero naratabawe njya mvuganye naratabawe si ukuvuga wenda ngo ngeze ku rwego sinzi njyewe Yesu yarambwiye mu minsi ishize ngo mberetse gushima kubera yuko ubutabazi yanyemereye ntabwo mu by'ukuri ngo bwari bwaza niko yambwiye mu minsi ishize yaraje aransanga arabinyibwirira ubwo rero ubutabazi ntegereje nibuza nanjye nzatabara abo azashyira imbere haleluya icyo muramusaba njyewe naramubwiye nti uzame kukubera indahemuka njya mbisaba mbikuye ku mutima ajye amakumbe kumubera indahemuka niba abona kandi ntazashobora kuba indahemuka andeke kuri uru rwego ndiho mbe ni umuntu usanzwe gusa icy'ingenzi musaba nuko nzagera mu bwami bw'ijuru nzaba umuragwa w'ingoma y'ijuru nicyo kandi nawe ngusabira muvandimwe aguhe ibyo abona bizagukuza kandi bitazigera bituma wongera kwicara hasi haleluya uyu muvandimwe rero Imana imuha umugisha kandi nawe muvandimwe wateze amatwi ubu buhanuzi cyangwa se ubu buhamya mbese n'ubuhamya n'ubuhanuzi ni inyigisho wateze amatwi wese Imana iguha umugisha
muvandimwe rero yarambwiye ati nyigisho ndazikurikira amaudio ndayakurikira ati hari n'igize gutanga ati nkahita nzohereza ku rubuga duhuriyeho n'abapasteri n'abashumba ati narangiza nkababwira ngo mumbabarire sinzi uko nohereje ubu butumwa batariko nubwo wabwohereje rwose wibeshye ariko bwadufashije no kuvuga ngo baba babwumvise rero ngubutumwa buragenda kwisi no mumoyaga buragenda ubutumwa ni kugenda mu muyaga kuko iyo bavuga ngo wireless muyaga umuyaga ubutumwa buri kugenda bukagera kwisi yose buciye hehe mu muyaga aha rero nicyo nshaka kubwira abagenzi bagana mu ijuru nyagasana afite uko akora nuko azagenda agera ku mitima ya benshi gusa icyo mbasabye mwese nuko buri wese yumva ko ahamagarirwa kugira igikorwa cyiza haleluya akora kugira ngo kuri cya gikorwa cyiza abandi basingize data uri mu ijuru haleluya kwe rero dukomeze dusabirane kandi Imana iguhe umugisha muvandimwe ku izina ry'Imana data na mwana na Roho Mutagatifu amena